n'abaturage bo mu Murenge wa Kivu mu Karere ka Rutsiro batabaza umwana witwa Nishimwe Latifa ngo wasambanyijwe afite imyaka 14 n'umusaza w'imyaka 70. Kibazo mvite ni umwana wanjye wasambanyijwe ari umwana muto afite imyaka 14. Yabaye ari umunyeshuri mu mwaka wa gatanu mbona twaye inda. Maze gutwara inda ubwo babaho tumubaje umuntu wamuteye inda arabiduhisha ndashoka tubwiye uwari we. Yabayeho twamubaza ndatwemerera akaduhakanira ndashoka tubwiye umuntu wamuteye inda. Igihe cyarageze arabyara. None amaze kubyara tumubajije atubwira umugabo wamuteye inda ari umugabo witwa Yasoni Kanyevu Yasoni. Uwo mugabo yansanze ku nyoni arambwira ati ngo nituryamane ndanga. Maze kwanga amfata ku ngufu. None amaze kumfata ku ngufu aranzambanya. Arambwira rero ninzabivuga. Nidura mu nzira maze kubivuga ngo zangirira nabi. Nanjye bigeze aho ngaho ndaceceka. Maze guceceka umwana aravuka. Amaze kuvuka noneho tugeze duhurira mu nzira. Arambwira ati uzibashye ubivuge nzakwica. Nanjye akarangira mu bwoba ndaceceka. Hashize iminsi ngo numva yatorotse ngo yagiye. Ngiye yambwiye ko yamushukishaga amandazi, utubombo, ubwo ibintu ngibyo. Arangije aramubwira ngo ndukazavuge ko ari njye waguteye iyo nda ngo nubivuga ngo nzakugirira nabi. Ubwo mwana yahozemo ubwo bwoba yanga kutubwira umuntu wayimuteye uwari we yabitubwiye amaze kubyara. Bakomeza bavuga ko ngo bagerageje kugaragaza iki kibazo ngo ariko bikaba iby'ubusa. Twarakigaragaje guhera kwa mudugudu birazamuka bigera no kwa gitifu n'uwo murenge kigerayo no kuri ribu kigerayo ndacyo babikozeho. Umusaza wayimuteye abonye ko basema ingufu zo kugira ngo bamubaze icyo yayimuteye. Musaza aratoroka. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo ejo heza uyu mwana yishwe n'uyu musaza ari nabo bahera basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zamukurikirana. Turasaba ubufasha kugira ngo mudufashe uwo muntu aboneke aze aryozwe icyo yakoze. Uriya ni umwana mutoya kandi yaragikeneye amajyambere kuri we bw'ubutoya bwe. Twavuga yuko wenda mwatuvuganira uriya muntu kuko ntabwo yagiye muri Congo ari mu Rwanda. Kandi nta handi yagombye guturukira abantu muri Rwanda rwacu ngo ashakwa buri. Ubwo tukaba dusaba ngo twatanga imyirondoro ye aho bamubonye hose agafatwa akaza agasobanura icyamuteye kugira ngo ahotere umwana w'ikibogo. Ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Mirindwa Prosperi, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yadusuje muri aya magambo agira ati: uburenganzira bw'umwana bukurikiranwa n'uwo ari we wese igihe babizamenyekanira biba bizakurikiranwa. Hanyuma inzego za leta ziba zigomba kumenyekanisha ibyo bibazo kandi zikabikurikirana kugeza birangiye. Iyo byagiye mu maboko y'ubutabera bwo tuba turi safe, nta kibazo tuba dusigaranye. Ariko ikibazo ni ukumva umwana wasambanyijwe ntibinagere mu butabera. Inama natanga ni uko uwo mubyeyi we yatanga ikirego. Ni imwe mu gihugu tubona mu turere n'amashami yayo bafite ukuntu bakorana mu bushobozi bwabo ntabwo icyo cyabananira. Ikibazo cy'abana basambanye bakiri bato ni kimwe mu bibazo byahagurukiwe na Leta y'u Rwanda, ari nayo mpamvu mu gitabo cy'amategeko kandi n'ibya mu Rwanda ateganya ibihano ku muntu wese usambanya umwana w'umukobwa cyangwa se umuhohotera. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Bakoze umuhanda nabi badukorera ikiraro gitoya kirangije nticashobora kwakira ayo mazi. Ya mazi yose araza yagera muri cya kiraro kubera ari gitoya kantuza basizemo impombo basizemo n'intoya, ikiraro kigahita kiziba amazi yose akatumenekaho akadusenyera amazu. Ni mu nkuru twabagejejeho mu minsi ishize aho abaturage bo mu kagari ka Rurengeri mu murenge wa Mukamira w'akarere ka Nyabihu bavugaga ko babangamwe bikomeye n'amazi ava ku muhanda atarahawe inzira ihagije akabatira mu ngo zabo akabasenyera amazu akangiza n'imyaka bahinze ku buryo ngo haramwe mu mazu y'abaturage yasenyutse burundu. Iki kibazo rero aho cyatangiriye ku muhanda wa Strabag igihe yawukoraga iza gukora akabize gatoya kakagezi kitwa Mutera. Ako hagezi rero bakagaha umwanya mutoya kararo bagahaye kaba gato, amasuri yaza hakuzura amara kuzura kagafunga noneho kakamena amazi mu baturage. Na kaga rwose pe. None se ko uri kubona zimwe ziri kuritagurika ari n'umuntu ubabaje cyane nk'umukecuru witwa Nyirarushana Angelina, inzu ye yaraguye kandi gwa anarwaye baramubaze. Ubu umuryango we urasembereye, ntabwo tuzi ni yuri inzu yo mu rugo yaridutse
byabaye ibindi bibazo nk'ubu ngubu sindi nahangaha ubunarahunze ubundi amazi yangiriza abaturage ava kwa kiraro amazi ikiraro amazi arasaguka mbese cyarifunze noneho amazi agasaguka akaza mu mago y'abaturage no mu mirima y'abaturage mwabonye ko yangije amazu menshi amwe yararidutse imyaka namwe mwahiboneye ko yangiritse myinshi bitewe n'uburyo bavugaga ko babangamiwe n'iki kibazo aba baturage basabaga ubuyobozi kubatabara mu maguru mashya maze ayo mazi ava ku muhanda akabatera mu ngo akabasenyera akaba yahabwa inzira ihagije kugira ngo adakomeza kubasenyera no kwangiza ibyabo ikisubizo kirambye cy'iki kibazo ni uko badukorera iki kiraro natwe bakakigira kinini amazi ntigakomeze kumeneka mu baturage akarere katuvugire urabona ko amazi ari kubuzura hajye kuba ikiyaga kugira ari amazi bayayobore mu ntunza mu mugende wayo bongera ikiraro icyifuzo nuko leta yatuvugira n'abaturage inzu zimaze gusenyuka bagire cyo babafasha parere kadukorera mu buvugizi hejuru yabakarere kadashobora ubwo bubasha igihugu kirahari badukoreye ikiraro byaba bitabaye abantu benshi atari nge gusa bitabaye n'abandi baturage muri rusange ubwo ngiye numva nk'ubuyobozi bukoze kirakiraro ku buryo burambye amazi atagaruka ubwo twakuraga iyi nkuru ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ntibwari bwabonetse ngo bugire icyo buvuga kuri iki kibazo n'icyo bugiye gufasha aba baturage cyakora kuri ubu umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyabihu ushinzwe iterambere ry'ubukungu Habana Bakize Jean Claude yavuze ko barimo gufatanya n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubwikorezi RTDA mu gushaka umuturambye w'iki kibazo nibyo koko icyo kibazo turakizi bitewe n'imvura nyinshi igwa amazi yuzura muri kari agace bitewe n'imiterere yaho icyo twakoranye bo na RTDA kugira ngo mu by'ukuri badufashe mu buryo buri tekiniki bujyanye no gukemura ikibazo hariya burundu icyo twagikoranyeho kandi RTDA yohereje abakozi bayo kugira ngo barebe imiterere y'ahantu n'imiterere y'ikibazo uburyo uyu munsi bari gukora inyigo ijyanye no kureba sitire zakoreshwa zihabereye zakemura ikibazo mu buryo burambye ubwo rero amakuru dufite yuko bitarenze uko kwezi kwa mbere tugiye kwinjiramo iyo nyigo iraba yarangiye ijyanye n'ibyahakorerwa kugira ngo umuri ikibazo ikindi kirimo gikorwa na nicyo kuzibura bizi hari umunsi ku wundi kugira ngo ifashe mu gutuma amazi atambuka ubwo ibindi nabyo by'uburyo burambye bizamenyekana nyuma y'uko iyo nyigo irangiye mu miryango isaga 20 yavugaga ko yugarijwe n'iki kibazo cy'amazi ava ku muhanda akabatera mu ngo maze akabasenyera amazu uyu muyobozi yavuze ko muri yo hari imiryango igera ku 8 byagaragaraga ko yugarijwe cyane iyo miryango ikaba yarabaye yimuwe by'agateganyo mu gihe hategerejwe ko ikibazo cy'ayo mazi cyashakirwa igisubizo mu buryo burambye Gaston Irembere BTN TV Nizeyimana Tones utuye mu kagari ka Nyabikiri mu murenge wa Kabarore asobanura ubumuga bwe avuga ko ngo yahoze ari muzima ariko ngo mu mwaka w'2018 akaza gukubitwa n'umukingo ari nawe waje kumusigira ubu bumuga mu mubonana nk'uko tumusanze yicaye muri aka kagare ahacumbitse nitwa Nizeyimana Tones n'uyu mudugudu wa Nyabikiri akagari ni Nyabikiri umurenge ni Kabarore akarere ni Gatsibo intara ni Burasirazuba mwaka 2018 naje kugwirirwa n'umukingo bitangira ikibazo cy'umugongo waje kuvunika n'amaguru birangira atongeye gukora ubwo njya mu bitaro kubera ubushobozi bari bambwiye ko ngomba kwivuriza Faisal ariko nkishyura amafaranga 9,000,000 naje kuzibura rero ibitaro biransezerera ndatanza mu rugo ariko none byaje kuba ikibazo byaje ikibazo kuko haje gufa umugongo rirazamuka rirabyimba ntago nkibasha kwicara umwanya munini ko kagagare niko nakoreshaga kakamfasha ariko ntago nkikabashire nako kubera iryo gufa ryaje kwa muganga bambwiye kuko byibuze namfite 9,000,000 nkaba nabagwa nkabagwa umugongo umugongo ni umugongo bavuze ko nabagwa ubu ni ukuvuga ngo ahantu hari ikibazo cyane bambwiye ko hari utugufa two mu mugongo twitsindagiye ari twe dutuma amaguru adakora wa maguru ntagakora ubuzima bwe akomeza avuga ko buri mu kaga bitewe n'uko ubushobozi bwo kwivuza atabasha kububonera ku gihe ndetse by'umwihariko akaba ari naho ahera asaba umugiraneza uwo ari we wese wabasha kugira icyo amufasha kuba yamutabara akareba ko yatabara ubuzima bwe dore ko yatanze na nimero ye ushobora kuba wamufashirizaho
Kuri ubu ngubu rero wagira ubufasha akaba yabungenera bitewe n'uko ubuzima bwanjye buri mu kaga nkabasha kwivuza. N'indi mibereho yanjye buri munsi ntago ari myiza, ntago mbayeho neza. Yabucisha kuri nimero 0788 44 786 96 ibaruye kuri Nizeyimana Toneste. Uretse we kandi n'abaturanyi be babana umutsi kundi bagaragaza ko ubuzima bwe butamworoheye, dore ko no kubona imibereho cyangwa se ibisabwa umutsi kundi nabyo usanga ari ikibazo kimukomereye, akaba ariyo mpamvu nabo babona ko akwiye kuba yagira ubufasha abona. Ubuzima bwe nubwo gutabarwa kuko ubuzima bwe harimo buragoye, kuko urabona ntahaguruka, amaguru ye ntagenda. Ubwo rero akwiye ubuvugizi agahabwa ubufasha kugira ngo abone uko abaho nawe. Guhera mu mwaka w'2018 kuva uyu mukingo uyu muturage wamukubita avuga ko kugeza ubwo ngubwo ntacyo yongeye kwikorera. Aka kagare yicayemo yahawe na leta, avuga ko ariho ahora yicaye atabasha kuba hari ikintu na kimwe yakora, ndetse agakomeza kugaragaza ko n'imibereho ye yaba imirire ndetse n'ibikenerwa umutsi kundi kugira ngo abibone ari ibintu bimukomereye cyane, bikagaragara ko ubuzima bwe hatagize igikorwa burakomeza kuba buri mu kaga, dore ko uko umutsi ushize ariko zimwe mu mvune yasigiwe n'uyu mukingo wamukubise zirushaho gukomeza kwiyongera cyangwa se zirushaho kuba zateza ibindi bibazo bitandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.